ubuzima tuzabushobora nicyo turimo muri ubu buzima n'amashuri aba ameze nabi tuzahindura imyaka tugeze ryo ariko na mwana izabushobora izi nimara kwiga tuzubaka ijuru nini tuzubaka ibyago zongera reka ubwo ntuzaba nka ba bakobwa b'iki gihe umushyuwe uyu mama ntabwo uzaha ntabwo uzabikora abahungu b'iki gihe barasukana mwagera mu ishuri bakabasuka ngo hari abo njyana umwana wanjye izina nakwije nyishu agira ngo uzabashe kunkura muri ubu buzima ndimo kuko guhingira iki gihumbi ntabwo nyishu umwana wanjye rero ubuzima bugenda buhinduka urumva uzifate neza nige ntuzajye muri bya bigabo bya shuga dati mama nzabikora kandi imana izadushoboze tubone amafaranga ya minerivare kugira ngo nubake inzu nziza reka tujye dusenga wenda ntabwo tuzabona n'abazagufasha wenda hari igihe tuzabona na ba bandi hajya ngo nabatere inkunga bishyurire abantu reka tujye dusenga cyane ubundi tubashe kwibeshaho umwana wanjye mama ntabwo tuzongera guhinga nimara kwiga ubu se ubuzankura muri kariya kagongi umwana we kureba ko yagusize ukiri mutoya ndi mu buzima bubi nanjye urabizi ko nta muryango mba nifitiye tumeze nabi uko ko tuzabivamo umwana imana izadufashe tubone imyenda yenda ndiza kwiga hano ntakunda nyine ntakijyane ntakunda ariko ubuzima buzahinduka ubu se buzashyira mu nzu ntamenya ngo mvuye muri iriya nzu noneho njya mbona abahungu n'abakobwa babagurira imodoka noneho mama Suzana amerutse kubona umukobwa yaramujyanye i kigali karame nasiya ngwino umubwire reka dutahe dore nasiya atatwara twahanye gahunda wenda wasanga tuzaniye udushyimbo two gushyira ku ntuza dore ntabwo batwishyuye ntagahatse ubu ngubu aje nta nubwo ari karanyo mbi radiyo hari ubu ahana sinimba hataretse ariko atari muri kumenya uyu mutipe nawe ntihatari yashwe ntiyashwe nyine kahise zaraza kongera ngo mbere cyane mbere yari yambaye ko ari ahantu hafi ugira ngo ntihatinde nanjye ngo ajye hakiri kare ntihatari yashwe n'inzara mba niyifitiye ahari kumeza ibintu by'imikino zazanye nawe uyu n'icyayi siyo ntibwo uri kumpamagara noneho siwatse alo yesi shange nibwo nkibyuka mpamvu wikendi yabaye danje iya gahunda nayibutse tuma niyo mbese mwahageze nshya nanjye ndaje kambwira madamu ari kwitegura ndaje ntabwo dutinda nta kibazo nta kibazo imodoka irahari nta kibazo ndaje kamuhamagare katubwire madamu se perezida za guru mpamuza mpamu se ntubona ko hakeye gahunda barahamagaye barahamagaye ngo tugende kuba abagabo bahageze biteguye nawe ubuse ko ubutambwira iyi ngiyi urabona bimuhaciye cyangwa gikomeye n'umuhondo ubundi rero turabinyura nta kibazo
Turambara za mwitose ziri hasi. Nanjye ubu ngubu dukoresha uburyo tugenda nuswe gahunda dufite saa munani. Numva nta kibazo. Wowe ubura ahubwo niwe bukereye. Na bya bintu nanga ntabwo wabisize. Akanjye. Turabizi ko nta bisiga nyine cyari igihe cyacu. Urabizi ko mu bintu bibiri na kimwe. Ariko numva gusoma. Zamu nawe uhari se? Genda urebe nanjye kanjye inzira kibazo. Narinde mu kazi kenshi akazi kabaye hatari ariko nzimere atagira kwisha akazi kenshi natumenye mutana nyumva ndaye ibyo bazo mwana siko nasana amenetse umva ijya no nyimba yaye nyara kwica rese ikizuki ako ntari naza kumura kwa Jeremy sivyo so washonje sha amandi wabize umusizi ako nagiye hamwe cyane ko ni wahombanye umwana Thank you.
yaryamye kujya bafungura frigo bakayicomeka amazi agakondereza aho ngaho. Uzi ko nahoze ndimo ndabyibaza ahantu uherereye? Oya, ntabwo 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 numva ko umuntu wamwacanye firigo amazi akarinda akonje bigeze aho ngaho ahubwo ayicanye n'isaha ntiwarananira ameze nk'ifoto kumva kumva wumvira ko hari namenyereye kutari imodoka sibyo uwo munsi namubwiye atize nitagira ugomba kuzajya ukora atize nzazikora wakandagira n'amaguru ngo iki ugomba kutajya uhaza n'amaguru niba ntabibye reka ngende mfate ibikoko byanjye ngendere mu cyumba nawe ko nakora genda genda Mugira na bicho ya kwani nishina mwecha kucha Yes Nani mwe kuhu Mwia tuja ya kutaka Mwufa magulasikia ingete hea kechele mwengu aichara kwa kutu Hei, naku shobo yu Naku mewa haiki na asho Kale Uchama fanta pejeno kwa nama zene za tumu Zanzo nga mazi, ti manzo nga mazi Aka mazi na anji Mwenyika amare Sanga namazi mwenye Nibari juu sraka wa hivyo Mungu cha mwenye Uzuzi Ashkisa na chila kukiri Nao Ashkisa na chila kukiri Amba ashkisa Ashkisa na chila kumama Mungu chwe standard Na kumama nishwe na kwe standard Chivazo Na kuga ambo mwenye Nariko Na kwa na mwenye Na no na rani mwenye Na kwa chaku mwa mkula mga Usumwa tulatela story Chamba, ariko nawe tumbona mwana mwiza ariko sinzi binabari namwiramye ko kutere imana yagize aratumanjye ngo nawe dusere ngo wabona imana abatekete ngo nabana ngo imana yutahari ngo nawe zandi kubitekerezaho ano mushuti wange namaze yabiyanganjira ubu ngo kwa kanone yaje namugikoni ibiki nibizi n'umuntu ibishyimbo tugira duteke turye ariko mama nari ngiye kubanza gufura inifomo nabyibagiye gufura inifomo mwana we ubisabune ndayikura he koko nta kibazo ndayifurira aho uko mwana we ubundi iri buzamo imikori koko mama nzapfa kuyijyanira aho nyine gusa ngiye kwikopesha kwa petero yayo ariko ubutaha yaranutse arambwira ngo abatindi ngo ntago ngo batungwe no gusabiriza ntago nasubirayo bana w'ubuzima buzahinduka yambwiye nabi ndavuga ngo sinzongera kwikopye bizahinduka bana w'ubuzima bambwiye nabi biramaze ntago nakongera kwikopye mwana w'ikirangamiye Mwana wiko ya kutu jile mutaya Na kumune kila mbate misashi Mase nuka mba base Mare misashi Ndamutse nikomeye
kumwe na mama wigisha inama mama.